Iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radio inkingi, turabasuhuje kuri uyu mugoroba. Ubu muri kumwe na Musabyimana Gaspard, ariwe ugiye kubaganirira. Kuri uyu mugoroba rero ntabwo turi buvuge politiki, turavuga urwenya, tuvuga umushari, tuvuge tugenure, mbese turaganira nk'abanyarwanda. Reka ntangire rero mvuga ibintu byo kugira neza. Burya mu Rwanda baravuga ngo ineza uyisanga imbere, ariko iteka ntabwo ariko bigenda. Ari nk'umugabo ngo ahetse impyisi, impyisi ngo yari inaniwe idashobora kugenda, umunsi umwe ihura n'umugabo yaryamye yagaramye ivuga iti ndapfuye sinshobora kugenda, ibwira umugabo iti wa mugabo we rwose wampetse ukandenza uriya musozi. Umugabo ati ndabona rwose umerewe nabi, impyisi ayikubita ku bitugu bye arayiheka. Baragenda, aho banyuze bahura n'abantu bati bati yamaye ngo bati uyu mugabo ahetse impyisi, bati wa mugabo we iyo mpyisi irakurya. Umugabo arabyihorera aravuga ati umva mbese abantu ukuntu ari babi, irandya se nayiheke kandi gite. Anyura ku ba kabiri bati yampaye inka, bati dore umugabo uhetse impyisi, bati iriya mpyisi iramurya, arabihorera nabo. Agera ku wa gatatu ati bati mwa mugabo we nta muntu uheka impyisi, impyisi irakurya. Aravuga ati ibintu ntabwo bishoboka. Ageze umusozi awugeze hagati, abwira impyisi atumva jya hasi gatoya nduhuke, dore ibitugu bimaze kuruha. Noneho arayireba ya mpyisi aravuga ati ariko se kumvise abantu bavuga ngo wa mpyisi urandya, ati buriya koko wandyara. Impyisi ngo iramureba itinyamuro ry'utinya icyo abagabo bavuze. Urumva rero ko yahise imushinga iryinyo bikaba birarangiye. Ubwo rero urumva umugabo yagize neza, ariko urumva ko ingaruka zo kugira neza nyine uko byamugendekeye namwe murabyumvise. Undi mugani cyangwa se akantu mu Kinyarwanda iyo bavuga ibintu byo kugira neza, kugira neza nibyo ndetse n'umuco mwiza. Ariko abanyarwanda nyine bagerero bakavuga bati uyu ugira neza ariko urebe naho ugira neza, urebe niba urebe aho ukandagira. Ibyo rero babivuga, hari umugani n'ubundi bagira mu Kinyarwanda, ahantu ishyamba ngo ryari ryahiye, mu ishyamba uzi ko habamo inyamaswa, hari iziguruka, hari iziruka, hari habamo inyamaswa zose. Noneho ishyamba rirashya rihiye, rero inyamaswa zose ziriruka zihunga. Mu nyamaswa zahungaga harimo inkware. Inkware buryo iriruka yashaka ikanaguruka, ariko niyo yiruka hasi iriruka cyane. Harimo n'inzoka, harimo inzovu, harimo udukwavu, harimo mbese mu ishyamba murumva harimo ibintu byinshi. Byose rero umuriro urabisatira, biriruka biriruka biriruka. Noneho inzoka irikurura, muzi ukuntu iba yikurura umuriro ugiye kuyisatira, ibibonye inkware. Ndavuga iti inkware rwose ko tubana muri iri shyamba ko ntigeze nkugirira nabi, wamba bari ukampeka ko ubone umuriro ugiye kungeraho, kandi ngiye ko nta mbaraga mfite zo nta ko nikurura kubona uyu muriro ntarawusiga rwose. Inkware kandi kuko yabonaga umuriro ugiye kuyisatira, itega ijosi iti izingeho wa nzoka we tugende. Inzoka igira icyo irikurura yizinga ku ijosi ry'inkware, inkware iriruka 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 iriruka. Bageze hirya kure cyane, mbese aho umuriro utakibasatiriye, nayo irayibwira iti wa nzoka we mvira ku ijosi ndebe ko nafata kuka, kuko ijosi ugiye kuri niga rimeze nabi kandi rirarushye. Inzoka iti rekada iti ntabwo nshobora kuva kuri iri josi utatize ndarya iki, hatuzi ko inzoka iteka twari inkware, none nakubonye se nkurekure nkurekure une. Inzoka inkware iti ndapfuye pepe. Ubwo rero inyamaswa zose aho zari ziteraniye ziruhuka nyine, urumva zari zirutse zarushye zimaze kwiruka amasaha atatu ane atanu, barareba bati inkware igira iti yegera urukwavu, oya yamanje yegera inzovu. Inzovu nayo muzi kwitiruka, ariko ubwo urumva yari yakoze iyo bwabaga ariko yapfuye yashize, igeze ahantu gatoya iraryama iragarama nayo kugira ngo iruhuke.
inzoka ubwira cyari ku ijosi ry'urukwavu urukwavu rwegera inzovu avuga ati inzovu rwose ko udukuriye kuri mukuru wambwira iyi inzoka ikamvaho ko iyi inzoka nayitwaye igiye gushya none ndayibwira ngo ivire ku ijosi ikanga ubuse mbigirene inzovu iti mwinyanjwaho dore nanjye ubu ngubu nta kabaraga mfite umuriro niwo ngira kugera aha nanjye nongera niruke mwinteraho mwinteresha umwanya mugende mwumveho ikubita ku zindi nyamaswa zose isanga zakaze zirakaye urumva zari zifite ibindi bintu zigomba gukora zitekereza uko zigiye kongera kwiruka umuriro nugera hafi zose zirayitsembera igera ku kantu kitwa gakwavu buriya gakwavu rero n'igitangaza karavuga kati none se iyi nzoka ye wayikuye hasi irimo yikurura wishyira ku ijosi ryawe inkwari iti niko nabigenje rwose ariko nari nyigira imbabazi kubera ko itashobora kwiruka urukwavu rurabireba rutumva rero kera data aca imanza yaravuga ngo iyo ugiye gukiza abavandimwe urararama ni umugani w'ikinyarwanda kandi koko kuvuga ko iyo ugiye gukiza abavandimwe urararama ni ukuvuga urarama ariko kugira ngo utagira uburebana nawe wenda ukagira impuhwe urararama ntubarebe kugira ngo wumve uvuga ukuri gusa hanyuma ugaca urubanza ukurikije ukuri ubwo rero n'agakwavu niko kabigenje karavuze kati data niko yajyaga mbwira ngaho wowe wanzoka we vaho ujye iburyo bwanjye warukwavuwe nawe bambeye wankwarewe gira uruhande ahangaha ibumoso mbacira urubanza inzoka irabyumvira avuga iti urukwavu ndarubuzi kwari inshuti yanjye urancira urubanza rwiza iyi nkware ngomba kuyirya rwose mbese urubanza rwiza rero nibyo mu kinyarwanda burya hari undi mugani bita ngo ni uguca rwambehe guca rwambehe ni uguca urubanza ukagoreka ntuvuge ukuri murumva ibyari byo nayo n'indi ntuza bakoresha ni amagambo bakoresha bashaka kuvuga umuntu uca urubanza ntavuge ukuri inzoka rero iremera iva kuri rya josi ry'inkware inkware iba yiruhukije noneho urukwavu ruratangira muzi uko ruhora ruhemeka iminwa ruratangira ruti ngaho wanzoka we vuga uko byagenze inzoka iti twari turimo tugenda mbwira inkware ngo impeke iremera inshyira ku ijosi ryayo nizingiraho none tugeze hano icyo kura ndanashonje kandi iyi inkware ubundi nsanzwe nzirya none n'iyingiyi ndayirya kubera ko niko mbigenza iteka inkware nibyo biryo byanjye irongera ahinduka ireba inkware ineguza amazuru inkware irayireba isoma mu maso iravuga iti nabibonye iravuga iti wa nkware we harya we byagenze bite inkware iravuga iti nkware iti rwose warukwavu we inzoka ntabwo ari umuntu mwiza none si inzoka nayihetse none irimo iravuga ngo irandya se impuri iki ko nayigiriye neza ahubwo ko ariyo yagombye kunshimira biragenda bite urukwavu ruraneguza rongera rureba inzoka rureba inkware igira icyo ngo hwira turumbuka iraguruka irigendera agakwavu nako muzi ukuntu kiruka rero kabonye inkware yirutse iturumbutse igurutse agakwavu nako karanyaruka karagenda muzi ko kiruka butinde inzoka isigaraho reka rero wa muriro uzaza urazisatira inyamaswa zirongera ziriruka ya nzoka irongera irikurura murumva uko byayigendekeye umuriro wahise wigeraho ihita ikongoka ngibyo iby'inkware n'inzoka mu kinyarwanda rero baravuga ngo ubugira neza bw'inkware bwayigonze ijosi urumva ko inkware ijosi ryayo ryari ryagondamye n'uko nyine yagize imana ikabona urwo rukwavu ikabona uko ibyigorobotoramo naho ubundi ryari rigiye kuhasigara ngibyo rero ibyo nashaka kubabwira kuri ibyo bintu byombi ariko turacyakomeza inyuma y'ibingibi nagira ngo mbabwire noneho izindi nkuru zerekeranye n'inyamaswa reka mvuge par exemple mvuge nk'ikiyoni murakizi burya nacyo hari ukuntu kiraguruka ariko iyo kigenda hasi kigenda gisa n'igitambitse ibirenge burya rero abantu barakitegereje baravuga bati ariko iki kiyoni kimeze gite hari inkuru rero bajya bakivugaho bavuga bati ikiyoni n'izindi nyamaswa zagiye guhakwa ibwami zirahakwa buri muntu akajya agira akazi ke abajya kuvoma abajya kwasa inkwi abagomba kujya guhinga abagomba kujya kuragira inka mbese urumva iyo abantu bahatswe bakora imirimo yose bakorera umwami
Ikiyo nacyo rero ngo bajyaga bagituma ahantu hakure kuko ngo cyaranyarukaga umwami yabonaga kinyaruka. Umunsi umwe rero umwami ngo arakibwira ati kiyo negenda njyanire ubutumwa kwa mushuti wanjye no kurenga imisozi itanu. Ikiyo ne kiti nibyo. Ubutumwa kirawufata. Barabukibwira kiravuga kiti ndagiye mu kanya ndagirayo nzagaruka nkubwira uko byagenze. Ikiyenera ngo cyagiraga gitya kigagenda cyasohoka mu rugo cyagira hirye kigatambika kigatambika kuko nta muntu waruzi ko kijya kiguruka kiteka cyagendeshaga amaguru cyaragendaga rero cyagira hirye aho batakibona kikeshwa kikajya mu birere kikajya mu birere kikaguruka kiraguruka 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 kiba kigeze aho bagitumye ubutumwa kirabusohoza kirongira kivayo kiraguruka kiraguruka kigeze hafi y'ibwami kirongira ki kigo hasi kiraza gitambitse ibirenge kiti ubutumwa nabugejeje umwami ngo arakire bati kiyone ahantu abantu bagenda iminsi 34 uvuye mu masaha makeya wabigenje ute ikiyone kiti ndareka burya ngera nkihuta ati ibi birenge ndabitambika ariko nkagenda umwami arakire barakibwira ati kiyone njya gukeka amababa uwo mugani rero bavuga bati kiyone ngukeka amababa n'umuntu usa n'ukubeshya ariko ukavuga uti uyu muntu ibintu ambwira ibintu akora ntabwo bisanzwe hari ikintu ampishe uramubwira rero uti kiyo ni gukeka amababa ni nko kuvuga uti hari ikintu mpishe ariko nzageraho nkimenye ni kiyo ni rero bageze aho babona ko kiguruka kubera ko cyababeshyaga ngo kigenda n'amaguru hanyuma rero kambabwira nanone ikintu kitwa ishyari no kudashaka kundatera imbere ibyo ni igiparu cy'umukunzi wa radio inkingi wa mu Budage wa Kinyoherereje yarambwiye ati umurundi n'umunyarwanda baragiye bahura n'Imana ariko ngo bombi bari bakenye bibi cyane noneho ngo Imana irababwira iti mwa bantu mwe ndababonekeye mugize Imana buri muntu asaba icyo ashaka noneho nkimuhe atari ko icyo umwe aransaba wa kabiri ndajya mukubira kabiri ihera ku munyarwanda ibwira umunyarwanda iti wa munyarwanda we ushaka iki munyarwanda tukuntu nkenye se rwose ati icyakora ati mbonye miliyoni y'amafaranga ubu bukene na ushira miliyoni Imana irayimo noneho ibigeze ku murundi nako ntabwo yamubajije kuko yari yavuze ko umuntu icyarasaba Imana yagiye gikuba kabiri kuri mugenzi wabo ubwo rero umurundi baba mukubise miliyoni ebyiri Imana imukubita miliyoni ebyiri kubera ko yari yavuze ko icyo umwe arasaba arajya akimuha umunyarwanda ati ariko miliyoni ebyiri koko ati noneho njyewe ati nimumenye ati kubera ko ati rwose ati nizo zamara ubukene Imana miliyoni enye irazimuha izimuhaye urumva umurundi yagomba kubona zingahe yagomba kubona umunani umurundi barazikubisa umunyarwanda ati ntibishoboka ati noneho Mana ati nkura mu ijisho Imana irumirwa ariko urumva ni bya bintu byo kudashaka umuntu yunguka urumva ko niba yaravuze ati nkura mu ijisho ni ukuvuga ko umurundi bagomba kumukura mu amaso abiri Imana rero irabirebera avuga itari ku muntu n'umuntu koko urumva rero uwo mugani ngira ngo hari na wenda n'umurundi wa n'abarundi bawuhimbye ariko birerekana ubugome n'ishyari abantu bashobora kugira kubera ko yavugaga ati uyu murundi ntiyantungana izi miliyoni zose niba mukure mu amaso abiri wenda nagenda atareba ngewe ndebesha rimwe ndazimwambura ntaramenya aho nyuza urumva rero ibyo nabyo ni abantu mu bandi ngira ngo murumva aho bijyana ibyo kandi tukivuga abantu mu bandi burya rubandira rushya witwa byumvora ni uyu uvuga ati rubanda ni twebwe ndabashyiramo karirimbo ke mbere ko nongera kugera ku rwenya rukurikiyeho kugira ngo mwumve ibyari byo
Manwe hafi Manwe hafi mazuta barisi yawe dore warayiduhaye nayo rubanda ruranga twedushaka kubana nayo rubandika byanga twedushaka urukundo nayo rubandika byanga iyo rubanda ni twebwe Tawara watu isimana Oya nibaka kuweche Biraba nani emana Ngaburi wareba Bicha eva sika Iyo bicha eva sika Irginyo ni kumakurini Mabesha na chanu Kajira mawara neze Wait, what?
bakacyane buracya bakabisenya buracya bakabisahura buracya bakabitwika ngezo bakubaka ibindi ishyari n'amatiku ubibone n'ubu uyiga n'ubutwari no kuratuku dore byamaza wawe ndabikubwiye mana yanjye na buryo bareba biga amashuri nayo biryo biga ayiga semiki abatiga urukundo ntibige guhoza ibibondo batiga kubana ntibige kwemera imana batiga gusangira basaranganya uduharura bambariza ibyo biga ngo biga siyanse izo siyanse ngo biga ni nazo zambaza abantu zidutwara ibibondo zikadutwara ababyeyi bazikoramo ibitwaro sindakunda niba ariyo kutwica niba ireke batari niba ariyo kutwoshya niba ireke agaye iriye izamara abantu niba ireke bani iriye itemera imana niba ireke iyo nayo siyanse zabo bakunda ntizibatoze gukundana urazisenye ejo mana twavugaga rero ibya Rwanda burya Rwanda Rwanda niyo yica ibintu nkuko nabivuze abantu barakundana Rwanda ikabyibaza ikavuga ngo ariko buriya ngo kuki bakundana ugasanga abantu barashaka kubisopanya cyangwa se noneho abantu bashwana Rwanda ikenyegeza igashaka gushyiramo umunyu kugira ngo bishwane burya baravuga bati Rwanda ikunda byacitse niyo mpamvu usanga nko mu rugo umugore n'umugabo iyo bakundana hari igihe Rwanda ivuga ngo ariko buriya ngo urabona ngo urabura ngo uriya mugabo ukuntu akunda umugore we ngo ayo ngo umanze yaramuruze hari ngo uriya mugore yaruze umugabo we nyamara babona kandi bashwanye bakenyegeza ugasanga umwe aranyura arabwira umugabo ati uriya mugore wawe niko yabaye yarananiranye ndamuzi nibiye bakanyura ihande na bakabwira umugore nawe bati uriya mugabo batagira n'abandi bagore n'ubundi wari warihanganye mbese Rwanda Rwanda ikunda byacitse aho ngaho rero ndagira ngo mbahe igiparu cy'umwana na se barongoye indogobe mwumve Rwanda ukuntu ari kaburabuza umwana na se ngo barongoye indogobe barayishorera ari babiri baragenda banyura ku bantu ba mbere ku gasozi abantu bariyamirira bati dore babagabo ukuntu bati reba bariya bantu ukuntu ari bicucu indogobe iragenda muyirongoye nkaho mwayigenze hose indogobe ko ari gutwara abantu igenda buhoro igenda nta muntu itwaye ubwo umugabo aravuga atumva noneho ubwo ndi kumwe n'umwana akanshyireho umwana igihe nimutwaye ngewe ngende imbashoreye ubwo indogobe barayifata umugabo arayifata ashyiraho umwana umwana agenda yinyonga hajya hejuru yayo baragenda barakomeza barakomeza barenza kandi gasozi bageze ku bandi bantu bati bati mwabonye kariya kana bati kariya kana ni igitangaza karareba umugabo w'umusaza aho kugira ngo wari we wagiye ku ndogobe kubera ko gafite imbaraga kagiye karimangarika hejuru hariya umugabo aravuga ati yampaye nka tumanza nabyishye ubwo umugabo amanura kakana abariwe uzamuka ku ndogobe ayicaraho bayibongera baragenda kana bari ko gashorera indogobe baragenda bageze ku bandi bantu batari ko nkagira imana ngo bati umubyeyi gito rwose uriya musaza arabona kariya kana uko kangana niko kagiye inyuma nkaho yamanutse kugira ngo kokana ariko kayigeho koko buriya nti yakavunishije umugabo abaramanutse nawe ajya hasi aravuga ati si turabigenza dute urumva barongeye bombi bashorera ya ndugubi baravuga bati nubundi aho turagera barongera batubwire ngo kugiducura indugubi ubwo nagira ngo mbahe icyo giparu kugira ngo mbereke ukuntu Rwanda ari kaburabuza ndacyakomeza noneho katu tugere ku migani nyayo ariko kubera ko buri abanyarwanda baragerekene kugenekereza baragenekerezaga baningura
ndashaka kubwira umugani wa nyiramuhari na n'ikinyogote. Nyiramuhari rero ni nyiramuhari ni nk'impyisi, ni shakara. Shakara mu Kinyarwanda, mu Kifaransa ni nyiramuhari. Ubwo rero iyo shakara nyiramuhari yari inshuti n'ikinyogote. Sinzi ibyo bapfuye umunsi umwe ba n'inyamaswa zo mu ishyamba zageze aho ziba abanzi. Zibaye abanzi rero umunsi umwe umwami w'ishyamba ngo aravuga ati umwana wa umwami w'ishyamba, umwami w'ishyamba muzi ko ari intare. Icyana cy'intare ngo kirarwara, kirarwara kiraremba, barakivuza birananirana. Intare umwami w'ishyamba igeze aravuga ati inyamaswa zose bazitumaho ati muzaterane muze mushake umuti w'umwana w'intare kugira ngo adapfa. Inyamaswa ziraterana zose, zari zituye hehe, zari zituye kuri, zari zigenda iminsi itatu, iminsi n'iminsi itanu, ziraza ziraterana ibwami kwa ntare, buri wese agomba kuvuga umuti bakawugerageza bakareba niba umwana w'intare yakira. Ikinyogote rero na nyiramuhari byarabanzi biraza bigeze ibwami birebana ingwe. Naho n'undi mugani kurebana na ingwe n'ukwangana, kuko baba bareba nabi cyane, kuko ijisho ry'ingwe bavuga ko riba rireba nabi rikaragashigwa. Rero kurebana na ingwe n'ukwangana cyane. Noneho baravuga bati mutangire. Inyamaswa ziratangira zivuga imiti, zivuga imiti, zivuga imiti, bakagenda bayandika bayandika, bareba umuti uri bugire icyo ugiraho. Reka rero ikinyogote na nyiramuhari byari biri aho ngaho byombi, nk'uko nababwiye byangana. Nyiramuhari itera hejuru, itere hejuru bati ngaho uvuga. Nyiramuhari iti mwami rwose w'ishyamba, umuti bawumbwiye, umuntu wawumbwiye ni umuntu ukomeye cyane mu bantu b'abaganga ba kera, ati yambwiye ko mufata ikinyogote mukagikubita icyuma, noneho mugafata mugatega amaraso yacyo mukayuzuza, mukayuza nka urukebano. Kuyuzuza urukebano ni ukuvuga ikintu kimeze nka tasi, ikintu banywera mu mbese kinini, ariko bacyuzuza bakacyuzuza ayo maraso y'ikinyogote. Noneho ngo umwana w'intare akayanywa agakira. Bati bati wa muti ni uwo nguwo koko. Ikinyogote bagishinze icyuma gitega intuza, amaraso arava, buzuza igikombe kimwe, buzuza icya kabiri, buzuza icya gatatu. Bati umuti utaza kuba mukeya. Ikinyogote barongera barapfukapfuka kugira ngo barebe ko cyakomeza kubaho, ariko ngo nticyagira icyo kiba. Ariko nacyo mu kanya igihe batara ayo maraso yuzuye ibyo bikombe batarayaha umwana w'intare, kiba giteye hejuru nacyo giti ngaho nawe ivuga bati gira vuba kuko tugiye gutanga umuti twawubonye. Ikinyogote kiti reka da, kiti umuti ntabwo wuzuye, kiti umuntu watubwiye uyu muti nari kumwe na nyiramuhari yavuze ko bazafata amaraso yanjye bakayavanga mu bwonko bwa nyiramuhari bakabikoroga bakabiha umwana w'intare agakira. Baravuga bati nyiramuhari yabeshye, wari utumye umwana w'intare adakira. Barayifata bayikubita ubuhiri, umutwe barawusandaza, ubwonko bawukuramo, bakoroga muri ya maraso y'ikinyogote baha umwana w'intare. Ubwo rero icyo twakuramo ni iki? Isomo ni iki? Isomo ni ukuvuga ko ikinyogote wenda niba bari bakeje nk'uko kuguru cyagiye gicumbagira kirataha kigeri wacyo. Nyiramuhari ubwo se ntabwo yashoboye gutaha kuko urumva ubwonko bari babusandaje yahise ipfa igwa aho ngaho. Urumva rero ibyo ngibyo nabyo birimo isomo. Iyo ugiye kugira nabi ujye utekereza utari ko uyu nguyu ngiye kugira nabi we nangirira nabi bizagenda bite. Murumva rero ko ibintu ntabwo byoroshye mu Kinyarwanda, harimo ibintu byinshi bitanga amasomo. Tukiri rero kuri izo nyamaswa, impyisi ngo yagiye gusaba umugeni ibwira urukwavu Bakame iti imperekeza tujye gusaba umugeni. Noneho Bakame iti ibyo nabyo ati ndaguherekeza, ngo bari inshuti kandi ariko ni bwa bushuti butari bwo. Noneho Bakame
iki tugende noneho rero impyc ikubitamo karavati yayo urabona ugiye gusaba inkumi bakame na ireba uko bigenda ireba kantu nako kakantuza kagaragara nayishyiramo kugira ngo itagenda itameze neza kandi bagiye gusaba umugeni baragenda bageze mu gishanga ahantu hambukaga ngo hari imibi iteye ubwo bakamira atangira ati wa mpyisi we dore rero iyi mibi ntuyiyame kuko yagenda ikabwira kwa data bukwe ko twagiye tuyikubita tugira dute impyisi iti nibyo bakame iti cyo kwa nitugera iti barije badusiga amavuta ikagenda yikuraho iti badusiga amavuta hose nahubwo uko ukwiri kwikoraho irimo irahungura imibu kugira ngo itakomeza kuyirya impyisi rero iragira igerayo yageza higera mbese yatumbaganye kubera imibu n'ibisebe n'ibiki byose imibu yayizambije bakame yo yimereye neza kubera ko tibara dusiga amavuta yewe dora hose naho irimo irihanagura irimo irirukana imibu reka rero bagereyo bakame iricara impyisi iricara ariko impyisi urumva yarimerewe nabi noneho igira rica igihe kiravuga iti bati bashyitsi bahire muze ni karibu kabisa noneho urumva abakwe rero baba bazanye igicuma mu inzoga baricara hari n'abandi bantu baje kumva imisango y'umugeni y'ubukwe igicuma barakizana bakibanza bagomba kukibanza impyisi kubera ko ari wowe wari umukwe impyisi igiye kugifata bakamiti iti have siga iti wagira kurwa igitunu wibagira kurwa igitunu wa mpyisi we abaraho batiyamaha inka batiya mpyisi yari igiye kutwanduza kuko bayikubita imihini impyisi iriruka sinzi niba yaranagezeyo kuko urumva yari yanashize kubera ko imibu yari yayiriye bakame rero isigara aho baravuga bati bakame niwe mugabo bakame rero niyo yajyanye umugeni imitwa imutwara ityo byanyibukije ya ndirimbo ya Sosomado avuga ati ni kabiruka nikururiye murayibuka iyo ndirimbo reka nze niyo yashyiriramo aho kabiruka nawe kabiruka yaherekeje umuntu akaba ari we witwarira umugeni iyo ndirimbo ya Sosomado murayumva nayo ijyanye n'urwo rwenya rw'impyisi na bakame tukiri muri izo nyamaswa rero hari ikindi kintu cy'ubushuti nacyo Thank you.
shaka kongera kubabwira ariko nabyo tugenekereje dukoresheje iby'inyamanswa ni inzovu yabaye inshuti ngo na ninyamanza inzovu rero muzu kwingana inyamanza muzu kwingana inyamanza ifite akaguru kangana n'urushinge rwose none ariko ngo inyamanza ikigerezaho ikagira amashagaga umunsi umwe ijya kwa nzovu igeze kwa nzovu iravuga iti nzovu rero nshaka inyama inzovu iravuga iti ese mushuti wanjye ko nta nyama mfite ndabigira nti mwakagira imana irabireba ifata igitako cyayo ikibaho ishyira mu nkoni irateka irazikaranga inyama rwose igitoku noneho imaze kuzikaranga inyamanza irarya iranywa iravuga iti uri umucuti mwiza uri umugabo mwiza rwose reka rero imaze guhaga ku mugoroba irataha reka inzovu nayo izongere yiyembayembye igende ije kwa nyamanza nigera kwa umunzu y'inyamanza ivuga iti wa nyamanza we nshaka inyama inyamanza nayo isanga nta nyama ifite irabirebire bahirgire bahino ariko yihagarara hishyushya amazi aratura ariko inzovu ikavuga iteze ko nta nyama ushyira mu bite inyamanza iti uretse ikubita hirya ikubita hino ibona ntako irabigenza irareba iti ibintu ntabwo ndabikira kandi inzovu sindayikira akanyamanza kagira gutya kariterura kikubita muri ya safuriya karatukombera noneho inzovu irakareba igakuramira kuko kari kamaze gushya iragakunguta iragatamira iravuga iti nta kugira n'ubushuti n'abantu b'imbwa ntari iti ubundi wagize ubushuti wagira n'ubushuti n'umuntu w'umugabo ngibyo rero ibyo inyamaswa ngibyo iby'impyisi na n'inyamanza ubundi wa mugani wagize inshuti wagira inshuti y'umugabo inshuti y'umugabo rero ni bya bindi mpora mvuga umugabo n'umuntu utirarira umugabo n'umuntu ukomera ku ijambo
umugabo n'umuntu ushyira mu gaciro ubwo murumva inyamanza ntabwo yari yashyize mu gaciro yashobora kuvuga iti wanzovuye wikwikeba rwose inyama wenda tuzazirya ikindi gihe niba ntani zihara ariko yageze aho iravuga iti ikikebe ntacyo ariko ntiyamenya ko izagomba kuvuga iti nange igihe nzamuha inyama nzazikura hehe hari urukwavu burya rugira amahera ateye ubwoba ngo rwigeze gushaka kurya inyama n'ubundi noneho ruragenda mu mwobo warwo intare iraza iti ese wa rukwavu we ko mbona nje kugusura nkaba mbona ufite inyama wazikuye hehe urukwavu ruti ndahiga burya ndahiga nkagusha iteka n'ica inyamaswa nkayizana iteka n'ica inyamaswa nkayizana intare iti mpaho njye nanjye ubwo ngubwo intare irarya intare iti ese ko ari njyewe umuhigi w'ishyamba ukomeye nkaba maze iminsi mpiga singiye icyo mfata byagenze bite urukwavu ruti ndakubwira uko byagenze ruti ngwino nkujyane nkwereka aho inyamaswa ziba ndavumbura utege noneho wice fata umwambi n'imiheto intare iti ibyo nabyo baragenda ariko ubwo urumva urukwavu rwo rujyanye mu mutwe gahunda yo kuvuga iti iyi ntare nayo ndayica nzayirya tu baragenda intare n'imiheto n'imyambi urukwavu ruti rero wa ntare we ngiye hejuru ku musozi ndi buvumbure niwumva mvugije induru ufora umwambi urasa ariko Imana igenga abantu bose bagiye guhiga nayisenze ivuga ko uhumiriza ugafora ukarasa nyabuna ntuze kureba kuko nureba Imana iradutsinda ahangaha ntabwo ariko yavuze narite nibyo urukwavu rujya mu kumusozi hejuru ruhiruka ikibuye kingana na toni kiza kivuze imidi ikibuye gikubita kirakubita kirakubita intare kigiye kuyigeraho ifungura amaso isanga ni urutare rungana umusozi igira hirya gatoya urutare rurahita ntirwayihitana ariko irigwendeka igaruka aho ngaho irigwendeka isa n'iyapfuye urukwavu ruraza rurareba ati reba amatako yaruti mbega imihore ngiye kurya yagize ngo rero urukwavu rwagize ngo intare yapfuye baravuga ati ese ndayigezayo ahubwo ruratangira rurayikurura wikorera ubona ariko rugezeho ngo rubanga n'ingatara yikorera rubanza ingatara yikorera intare iraremera iremereye akagenda atura kubita hasi ariko ndanakurya akavuna umuheto nakwishe tu aho igeze urukwavu aho rugeze rugatura rukaruhuka rukongera rukikorera rukaruhuka ariko noneho rwikoreye rwumva intare irimo irahumeka buhoro urukwavu rutiyamahinga ati ndapfuye nabyumvise intare ntabwo yapfuye bati intare ntabwo yapfuye nayumvise pepepe rurikorera ruragenda rurivugisha rutete kanongere nture nduhuke ruratura ruraruhuka rurinyegembya rutireka njye hirya mu kibara njye kureba uko nigenza urumva rwashaka nko kwituma rutireka nitume hirya ahangaha intare rero urumva we yari yavuze itisha aho ndagufatira ndagukanyaga nanjye ndagushinga urwara nkwice ntabwo urancika rwose urukwavu rero rwarugize rutya ngo hwi rugiye kwituma ntirwagaruka intare irareba ibona ko agakwavu ntikagarutse ariko yarize aho gatuye irahaguruka iragenda iratega nayo ijya hafi aho mu gihuru iracunga kugira ngo agakwavu kazaze igafate ibona ntikaje igeze iravuga iti wenda kambonye muri iki gihuru ijya mu mwobo w'urukwavu aba arimo itegera iba mu munsi wa mbere iba mu wa kabiri ati mpaka urukwavu ruje nkarutsinda ahangaha kuko rwari rushatse kunyica urukwavu nk'umunsi wa kane bavuga rutubuye impyisi bambe ubungubu intare yaratashye ariko urukwavu burya rurakenga ruraza ruragenda rurigengembya rugeze ku nzu yarwo aho ngaho muri uwo mwobo rurahamagara ruti inzu yanjye haba umuntu wikiriza urukwavu rutari kose mwo kagira imana mwe ubundi inzu yanjye ko njya nyihamagara kitaba byagenze bite
impyisi byumvise iti bambe intare byumvise iti buriya nabyishye urukwavu ruti inzu yanjye nzu yanjye intare iti we iti iti inzu yanjye nzu yanjye iti urukwavu ruti se ko nta nzu yita bashahu ati nakumenye waneza urimo tu urumva nyine ko urukwavu n'ubundi rwahise rwigendera rurimuka sinzi iyo rwagiye gutura ahandi kugira ngo intare itazarutsinda aho ngaho ubwo yari yumvise aho ngaho ariko hari urukwavu burya n'igitangaza n'ubundi rwigeze kugenda rutega ibyiyone aho byateraniraga ruravuga ruti po shaka inyama y'ikiyone reka nze ruragenda rero ruryama ahantu ibyiyone byateraniraga noneho biraguruka cya mbere kihagwa cya kabiri kirahagwa biraza n'ahantu bakunda kujugunya ibintu by'ibigati wenda zikaza kubirya n'ibigori ziratangira ziratora zirarya zigira zite yari irimo iravuga iti yamahe ngo iti hari hari n'urukwavu rwapfuye muze tujye kururya icyari kirimo gikuru ngo kiragenda kireba rwa rukwavu kiti urukwavu se nacyo kirahinyuza kirareba kiti ariko data atarapfuye yambwiraga ko urukwavu rwapfuye ruzinga umurizo urukwavu rubyumvise umurizo rurawuzinga ikibone kiti nakumenye kavuna umuheto ntabwo wapfuye uri muzima wa rukwavu we ibyiyone biriruka biraguruka byisubirira mu giti urukwavu aho ngaho rwararase ntacyo rwabonye reka rero mbere ko tuvuga urwenya narwo nabateguriye twumve akandi karirimbo Mama
girurane mumirane kwa kanyina nawe kibine tamada mu rwenya rero nabateguriye harimo byinshi naje abantu bambwira ibindi ibyo nagiye nsoma ariko ndashaka kugera kuri iki gutangira kuri iki cya pastori pastori muziko bajya mu rusengero umuntu rero wari umukristo ngo yabwiye pastor ati pastor rwose nje kwirega ndi umunyabyaha pastor atukora ibyaha cyo ati mvaye nje mfata abagore babandi ariko babanyemereye ariko kandi pastor ati bambwire bose ndatoya ntabwo nabavuga pastor surumva rwose navuga umukunzi niba yaremeye akagira urumva ati ntabwo nabivuga pastor ati none si Imana iragukiza ite ni utabivuga ati noneho reka ku cyumweru ku isabato nituva mu rusengero tuzahagarara imbere ya kiliziya uzi mwabonanye wese uje uvuga ngo po mwarabonanye rimwe uzaje uvuga po mwarabonanye kabiri uzaje uvuga ngo popo nibyo gatatu uzaje uvuga popo ibintu nibyo ba mu kiliziya ati pastor rwose ndabiyemeye niba ari icyo kizatuma Imana impimbabaza hasohoka mudamu ambere w'igishongo rafashe bibiliya mu kwaha umuziko wasohoka wafashe bibiliya wa mukisira muri bati po ngo pasteli arabiyehorera birangira biragenda hasohoka ku wa kabiri na waramureba ati po ubwo urumva ko ibyo byari gatatu barasohoka za po arazikubita hasohoka umugore wa burugumesitiri nyengo aravuga ati po pastor watangira kumirwa aravuga ati mwakagira imana mwe ati n'umugore wa burugumesi ati uyu mukristo ni igitangaza ntabwo asanzwe barasohoka ku benda gushira mu kiliziya hasohoka umugore wa pastor hasohoka umugore wa pastor umuhungu ati po avuga za po zigeze kuri 20 pastor ati agapfura agapfusha uri ikigusha uri iki ngo arakubita mutera imigeri umuhungu ariruka kubera ko yarageze kuko pastor urumva ko nawe byari byaramugezeho urumva rero icyo ni igiparo cya popo na cya pasteri n'umukristu umutwa burya abatwa bavuga ko bagira ivuzi umutwa ngo yagiye ku musirikari afande ngo aranywa urumva abafande rero baba bafite ibyo batanga noneho umutwa amaze guhaga ariko ati afande ati hariyo ni majoro ati bazakugire na gaporari umusirikare ashaka kurakara avuga ati ngewe ndafande ndi koloneli none ashaka ko nsubira hazi wa mushenzi we umutwa rero ariruka bati genda ava ahangaha ariko urumva yabivuze atazi ibyo avuga kuri we ari kaporari ari koloneli bose yumva ari ndetse kuva kaporari babandi bo hasi bafite udusegereti nk'uko babivugaga niwe yumvaga ukomeye umutwa kandi ngo yagiye kubatizwa baramwigishije noneho uzi ko kujya kubatizwa bamanza baguha ibibazo bya gatigisimu bakavuga bati se yezu yavukiye he yezu ni iki umutwa ngo yagiye baramubwira bati wa mutwa we yewe ntiwabaje ngo yezu yavukiye baramubajije bati yezu yapfiriye uzi ko mu gitero cya gatigisimu baravuga ngo yezu yapfiriye i Betelehemu ibintu nk'ibyo umutwa rero yaravuze ati yampaye inka yarirutse aragenda asanga abandi batwa aho bari bateraniye aravuga ati ibintu byakomeye ati hariya hari umupadiri arimo arakora nkete ku muntu witwa yezu ngo wapfuye atarabimbajije ndiruka ati kuko iyo nkete yananze ko yamfata ati ntawe uvuga ibyo atazi ubwo rero urumva ibyari batisimu byahise biba mu rwenya ikindi giparo ni ikimbwa ihene n'intama burya rero sinzi niba mujya mubireba iyo iyi ntama iri mu muhanda ntabwo igihigamira imodoka irihagararira intama burya imeze nk'ikijibwe irihagararira ikajya mu muhanda hagati
nyamara nk'ihene yo ihene niyiziritse munsi y'umuhanda kabone imodoka ubusanga ikizi kwishaka kugica rwose sinzi impamvu niba ubwo bibifite niba ari iki nahimbwa yo ibyo bintu byo byaranyobeye imbwa mwabonye ko iyibonye imodoka yiruka inyuma buryo rero ngo hari ahantu byavuye umuntu ama icyo giporogaramu yambwiye ati burya intama imbwa nihene byateze tagisi biragenda ubwo byashakaga kujya gutembera bigeze ahantu intama yageraga intama ikuramo amafaranga yishyura konvoyeri ivamo baragenda bageze hirya ihene nayo igomba kuvamo igihe giye kwishyura igihe cyangwa kwirahubuka yiviramo iriruka niyishyura iriruka konvoyeri urumva ntihebonye ko yiruka harayihorera imbwa rero igiye kwishyura aho igeze nayo irishyura yishyuye ariko konvoyeri ntiyayigarurira nayo ivamo irategereza imodoka ibiragiye imbwa isigara aho ngaho ubu rero niyo mpamvu ubona intama iyibonye imodoka mu nzira igihagarara ikavuga iti ngiye ko nishyuye se hari ikibazo urumva niyo mpamvu itava mu nzira imbwa rero iyibonye tagisi cyangwa imodoka yose iyiruka inyuma ni nko kuvuga ati ntabwo bangaruriye bagomba kunsubiza amafaranga yanjye niyo mpamvu yiruka ku modoka yose ihise ihene yo rero kubera ko itigeze yishyura iyibonye tagisi cyangwa iyibonye imodoka nk'iyo ibishaka gucikizira ngo yiruke ihunge kubera ko yambuye itagisi ntabwo igeze yishyura ngiye iki giparo rero cy'ihene n'intama n'imbwa
gusubiza ahinduka nk'ikirere iki kirasizuka cyizere ugafata utwenduka meza twose ukarora imyaka ugasuka hanze maze ukwisanza ngo rinyuremo imfura hirya